Nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza ikaze nk'uko bisanzwe hangana kuri TF TV show cyase Two Friend TV show. Nk'uko nabibamenyereje rero cyase nk'uko nabasezeranyije, nabwiye ko ngiye kujya mbazanira abantu batandukanye ibyuki, abasore b'ibikwerere ewana. Tubasetsa, tuba prankinga, tubabwira amagambo meza cyane, tubakorera anniversaire zitunguranye, tubabariza abakunzi banyu niba babakunda koko. Ubu rero uyu munsi nk'uko muri kubira kuri kamera zacu, nabazaniye igitomati. Ukibona ariko amaguru muri kuyabona. Watangira wibwira abantu bari kuri TF. Nitwa Mutoni Wase. Mutoni Wase utuye hehe? Ntuye Kanombe. Bashaka kunsura cyangwa yasaze kwansura? Uko biri kose uba ugomba kwibwira abanyarwanda bakakumenya. Hari abantu baba bafite n'amayerekwa, ntacyo byaba bitwaye bibamenye ati umwana n'uw'i Kanombe. Hari abantu bavuga ati nk'uwo hari umuntu, hari uwo twabajije tugira ngo iwawe ni mu migina, n'uwo muri komenti n'umuntu arandika ngo umuntu wo mu migina ntacyo twavugana. Rero kuba wakwibwira abantu ni ibisanzwe, ariko mu muco nyarwanda ni ibisanzwe kwibwira abantu ukabwira abakeshi. Ubungubu tuvuga ndi Dubai. Ngira ngo amazina yababwiye ngo yitwa Umutoni Wase. Aha, yitwa Umutoni Wase. Ariko ngira ngo muri kumubona neza. Umutoni Wase rero utuye i Kanombe. Abanyarwanda baba bafite ibibazo byinshi bitandukanye, badutumye ibibazo tuzagenda tubabariza abantu batandukanye. Wakwemera ko nawe tukubaza se? Kumbaza nta kibazo, abasubiza. Nta kibazo babasubiza. Yego. Reka ngemere ku kibazo cyanjye bwite mwiharize. Abakobwa bose kugera imbere ya kamera bagaseka, cyangwa se sinzi uko ndabivuga, ariko bagaseka cyangwa se ukabona barishimye, ni ibintu bibabamo cyangwa ni ibintu bibigeze imbere ya kamera? Oya, ni ikintu ni ibintu babikubamo. Ko ntabwo wasekera ahandi kandi ntabwo wasekera ahandi. Wasekera hese? Waza gusekera kuri kamera utsanzwe udaseka? Ugomba guseka. None iyo ugeze aho ugaragara ugomba noneho guseka ukishima, ibyishimo byawe ukabigaragaza. Umutoni, reka ngubaze akabazo k'amatsiko. Ufite imyaka ingahe? 25. Urabeye ntabwo 25 yifite. Ndahira Imana yo mu ijuru. Iki? Kubera 25 nayifite njye nabigura. Nabigura. Ok, nta kibazo. Wa mungane ntabwo nakubyaye, ubwo nibyo. Ntabwo nakurusha kumenya imyaka yawe. Ufite umukunzi? Yes, ndamufite cyane. Ufite umukunzi kandi ukunda cyane. Ubu se wizeye ko agukunda? Ndabyizeye cyane. Ni iki kibikwemeza se? Kinyemeza ni uko ni isezerano njye nawe twagiranye, kandi urukundo ni mu mutima, sibyo? Icyizere ni cyo cya mbere. Hagati y'abakunda niyo wizeye uwo ugukunda, icyo gihe aba agukunda kandi nawe umukunda. Ubu se uwakubaza amazina yiwe na nimero za telefone, tukamuhamagara, tukamubaza umukobwa akunda, urishobora ko wasanga ari wo? Cyane, ndabyizeye. Wasanga ari byo. Tubikore? Tubikore. Ok. Fata telefone yawe. Fata telefone yawe, tumuhamagare. Oya. Nawe nshaka muhamagare wowe, njye nawe njye muhamagara. Nshaka nimero. Ntabwo nshaka ko nimero tuyishyiraho, abantu batazagira gute batazaba mu gutwara bakamutesha umutwe, ahubwo we yandikemo hano tumuhamagare. Ko nahe kuri kuranga nta kizere wifitiye. Ndasize.
ndabyizeye tumuhamagare ahari ariko sinangombwa kwa wa muhamagara kuko hari ndabyizeye yuko nyine niyo mpamvu natwe turi ahanga twababwiye ko tuzajya tugira gute twe twabemere kuri cano ko tuzatugira gute tuzadufata abantu koko tukaba verifying cyangwa tugakora verification iki kiganiro kizemeza umunamwe muzayimukoresha interview muri okay reka twere kumuhamagara none tubwire uko yitwa Claude eh yitwa Claude nyuma ya kamera uraza kumpa nimero tumuhamagare wanze ko tubigaragaza mubigaragara wanze ko tubigaragaza ariko ni kigaragaza ko Aida utabyizeye cyase utari confidence yiwe eh eh ntabwo uri confidence tangiye gutekereza ibitari byo kandi ngiye mu mutima wanje ndahamukuri yuko amunda kandi nange mukunda erega niba ubihamya ukabona byizeye reka tugire gute reka tumuhamagare tumubaze urafeyirinze pe guys uyu muntu yanze ko tumuhamagara mubigaragara ntabwo ari shuwa yuko uwo muntu yavuga ko ari we hanyuma rero nawe urimo kureba kano gakuru cyase uri kureba kino kiganiro ukaba ushaka ko nawe tugutungura umukunzi wawe tukamuhamagara tukamukubariza koko cyase tukamubaza niba koko agukunda byanyabyo no niba koko ari wowe afite wenyine no kumuhamagara kuma se Claude bimeze biteye amakuru bimeze neza aha turi mu kigano cya TF group turi kumwe n'umukobwa ntago tugubwira amazina yiwe ariko yavuze ko ari we sheri wawe ariko ngashaka kumenya koko kuko niba ari wukunda asabye kuvuga byonyine izina ryiwe ibyo byonyine iyavuze bigahuza nibyo already tuba dukonfirminze ko bya bintu ari bya nyabyo tumusaba kuza mu kiganiro ari babiri iyo babyanze nta kindi twarenzaho ariko mu byukuri nuko tubigenza ora feyirinze rero nanze ko tumuhamagara guys mugumye mukore subscribe share na comment mutubwire no muntu ewe numuntu ufite yereko ariko yagira gute nese umuntu utari confident iwe utari kuvuga ko yasubiza ko ari byanyabyo umuntu ufite yereko ntashake ugushaka kugeza nashaka ihamagare hano nimero ngiye gupininga hasi birabiri kujya guys mwakoze gukurikira rero uyu ngo yafeyirinze bwo tuzanaho utaka ubindi biganira